tuguhaye ikaze inshuti muvandimwe, imwe wahisemo neza wowe wahisemo gukurikira ibiganiro ni ibiganiro byiza ni ibiganiro bitubwira uko twakwitungira amagara mazima amagara mazima ubuzima buzira umuze amagara mazima ni isoko y'umunezero amagara yacu nibwo bukungu bwacu iyo aducitse tubura byose kuko mu bimenyerewe rero uyu munsi tubazaniye insanganyamatsiko igira iti akamaro k'inanasi inanasi bayiseye furuwi daside niyo mpamvu uzasanga abantu ikunda kuba karihana cyane ni ukubera buriya buryoherere buba buyuzuyemo ariko inanasi burya ifite akamaro gatangaje kuko mu gifaransa baravuze ngo serami de resitoma ni ukuvuga ngo inanasi ni inshuti magara y'igifu mu gitabo cyitwa arimaki gali paje mirongo irindwi n'umunani batubwiye ubuhangariye cyangwa se akamaro k'inanasi nyirizina batubwiye ko inanasi ibamo vitamini c iyi vitamini c akamaro kayo niyo ishinzwe kurinda umuntu indwara ugasanga umuntu ntabwo ntapfa gufatwa n'indwara uko abonye kandi iyi vitamini c ni vitamini ikwiriye kwitonderwa kuko twabonye ko iyi vitamini c ari vitamini ikenerwa n'umuntu buri munsi buri munsi kuko si vitamini ushobora gukoresha yarangiza ikakwibikamo iyi vitamini biba bisaba ngo uyikoreshe buri munsi uba ugomba gutegura igaburo riboneka hino vitamine buri munsi kugira ngo umubiri wawe abe ari wa mubiri ufite ubudahangarwa abe ari wa mubiri udapfa kwatugirwa n'indwara uko uko zije inanasi kandi tubona ko irimo vitamini b ya mbere iyi vitamini b ya mbere itera gahunda ni ukuvuga ngo umuntu wakoresheje ino vitamini b ya mbere ni wa muntu mushobora gusezerana icyo musezeranye aho musezeraniye akaba ariho muhurira si wa muntu urihagarara aho ndaje wa muntu ushobora kuguhagarika hano ukamara amasaha amasaha abiri akubeshya ngo ndaje ndaje kandi arimo akubeshya kandi nawe abizi ni ukuvuga ngo uwo muntu aba akeneye vitamini b ya mbere kugira ngo agire gahunda muri we inanasi kandi tugasangamo vitamini b ya gatandatu iyi vitamini B ya gatandatu ivura ubwihebe ni ukuvuga ngo wa muntu udafite icyizere cy'ejo hazaza wa muntu uhora atekereza wa muntu utekereza ibintu adafitiye ibisubizo ni ukuvuga ngo aba akwiriye gukoresha iyi vitamini b ya gatandatu kugira ngo yivure ubwihebe cyangwa se yigirire icyizere muri we inanasi kandi ivura uwahuzwe ni ukuvuga ngo umudamu iyo yahuzwe aba agomba gukoresha iyi nanasi byibuze akanywa uriya mutobe wayo akarahuri ka litiro ka mirilitiro magana abiri mirongo itanu byibuze nka kane mu cyumweru ubundi ikamuvura ubuhurwe inanasi kandi ituma umuntu ashira umuteto ukuvuga ngo kubera ko twasanzemo ya vitamini b twasanzemo ya vitamini b iyi vitamini b ubundi akamaro kayo ni vitamini ishinzwe ibintu by'ubwonko ni vitamini ikoresha ubwonko neza umuntu akabaho yifitiye icyizere agashira umuteto ntabeho ategereje abandi uwo muntu aba azi kwigoboka inanasi kandi ituma umuntu abasha gushishoza no kugira amakenga ni ukuvuga ngo umuntu wakoresheje inanasi aba yakuyemo iriya vitamini b b akabasha kugira amakenga ku buryo atari wa muntu ushobora kubeshya uko ubishatse ni ukuvuga ngo umuntu wakoresheje inanasi iyo umubeshye ashobora kukwihorera ariko yarangije kugusoma wese kubera yuko afite iriya vitamini b inanasi kandi ikora indurwe ni ukuvuga ngo umuntu ufite indorwa nkeya aba agomba gukoresha inanasi kugira ngo irasike pankriyatike igize imeze neza ize iri ku gihe ize iri ku kigero gikwiriye inanasi kandi yoza igifu ni ukuvuga ngo umuntu ufite igifu gifite ikibazo cyangwa se igifu kirwaye ashobora gukoresha inanasi nayo irabikemura cyane inanasi kandi igabanya umubyibuho ni ukuvuga ngo umuntu ufite umubyibuho w'indengakamere twabonye yuko ashobora gukoresha indimu cyangwa se akaba yakoresha iyi nanasi ikamugabanyiriza wa mubyibuho w'indengakamere ni ukuvuga ngo hari umuntu wakwibaza tutise kwigabanya umubyibuho ubwo utabyibushye ayo ukoresheje ntibyamubere ikibazo oya ni ukuvuga ngo inanasi igusubiza ubutaraga bwawe igusubiza umubiri wawe yisanze umubiri wawe umeze neza nta kindi kintu ishobora kuwugabanyaho ni ukuvuga ngo inanasi isubiza umubiri kuri gahunda ni ukuvuga ngo ukuntu wakoresha inanasi ushaka kugabanya umubyibuho ni ukuvuga ngo ugomba gukoresha mirigarama magana abiri mirongo itanu mirigarama magana abiri mirongo itanu mbere y'uko urya iminota cumi n'itanu ukanywa uri mutobe hashira iminota cumi n'itanu ugafata ifunguro ushobora kubikoresha mu gitondo saa sita na nimugoroba biremewe nta kibazo wabikoresha kuri buri gaburo inanasi kandi twabonye yuko ikingira kanseri y'igifu ni ukuvuga ngo umuntu wagize ikibazo cya kanseri cyangwa se umuntu ushaka kwikingira iriya kanseri yo mu gifu agomba gukoresha inanasi inanasi kandi irakenewe ku njyimbi ni ukuvuga ngo ingimbi kugira ngo ikure neza imyanya myibarukiro itumikura neza kandi igakora neza ni ukuvuga ngo rero iyi nanasi iba ikenewe ku njyimbi inanasi kandi irakenewe ku bantu bari gucura ni ukuvuga ngo abadamu bari gucura baba bakeneye iriya nanasi kugira ngo bazacure neza bazacure badahuye n'ibibazo ni ukuvuga ngo inanasi rero ni umuti utangaje ni umuti utakwiriye kugucika ni urubuto wakagombye kujya ukoresha uko ubonye uburyo ni ukuvuga ngo umunyabwenge umwe yaravuze ngo turi ibyo turya iyo umuntu ameze neza ni uko aba yarariye neza nubona umuntu udakunda kurwara ni uko aba yikingirira mu byajya niyo mpamvu rero tugomba kumenya kwigoboka kandi tukabicisha mu byaremwe tugakoresha ibyaremwe neza tukarya neza kugira ngo tuba abantu bazima kugira ngo tuba abantu bazire umuze mwakoze kudukurikirana muri ibi biganiro byacu naho ubutaha nkabibutsa gukora sheya subscribe kugira ngo ibi biganiro uko dushyizeho amakuru uko dushyizeho ikiganiro ujye ubu uwa mbere kukibona murakoze imana ubahubungisha naho ubutaha